Zavorinsha. Zombie, but I'm a
kanya twa narindi hano kandi twagize yoje byiza mbese abari bahari mu materaniro nk'amari kibiganza nkabareba oh nigishije iki nigishije imiborogo itatu ndabashimira kuba mwakurikiye buriya ubwo mwumvise teme n'ibindi mwabyumvise ngize amahirwe rero mu by'ukuri rwose pe ndi umwigisha kandi mbasha no kubwira ariko tuvugana kuri ibyo ntabwo rwose ntirangiye ubundi hari ibintu ntagira mu buzima hari ibintu navuganye n'imana ndabibwira ngo nta ibi ngibi rwose sinzabikora no ku munsi mperuka gutanga icya mbere nanga kurahira uzankurikire ntabwo uzanyumva ndahira nta nubwo uzanyumva rero ni uko imana ni impamvu ya muntu aya icya kabiri nanga kwirahira nanga ibinyoma bikanwa kanjye nanga ibinyoma ikindi nyanga reka mbabwize ukuri ntirariye rwose ahantu bosco ari mbereye kuvuga amagambo make we akavuga rwose ntirariye pe ari ukubwiriza arandusha ari no kwigisha arandusha ngiye gukora ibyo imana yahinye kubera yuko nabisengeye kandi ndabivuga mu buryo imana yabihinyemo uyu mwanya nta teoloji nta filozofi hasigaye ahubwo imana ifashe bivuge mu magambo make ibyo bivuga byose ubyakire hanyuma njye kwicara nanjye mwumve nk'umukozi w'imana yesu ashimwe turiga ibintu bibiri icya mbere icya kabiri turasoma amagambo yo muri bibiri agisobanuraho akanya gatoya kandi bihure neza kuko mu kanya nabuze umwanya urambuye murama amaso yayo murama amatwi yanyu uri munsi murabinyemeye murakoze mwarimu bosco uranyemerera nze kuri kodinga icyigisho cyawe ariko nyiransenge imana yagiye cyangugu muri hose yari ariko nakiri kodinga mfite umuhungu witwa samuel ni imfura yawe yakijijwe nyuma tujyava mu munabi yiteguye kumbaza ati ufite ibyigisho uzanye biryoshye ntungane gusa tureka izi kodinge tuze kubyumva kubera ko hari ibindi byigisho byawe bifite aha bahora babiri nibyo twumva iwacu si ndeba tukora muri televiziyo ndeba amakuru ntuzambaze ibindi ariko iyi telefone iravuga ihora iyo ngeze mu rugo turayicaginga tukumva ibyigisho ntibarenze kuri kodinga abwirije iwanjye nitwa rushema turanye data yitwaga andreya ntuye
inturo ni jambo watu yepo bafite ko bakora mu Rwanda ni jambo liba ku ubuturo mama yitwa Kankuyo Prusikira cyangwa Prisca aba babyeyi bombi bari abakristo navutse ari abakristo bigishijwe inyigisho za kera n'umugabo witwaga Miyuna kera bamwitaga Munyeri hanyuma abigisha mu ubukristo bwa kidiventisti bagufata neza mama ntabwo yambwiye ko data yari umuririmbyi ahubwo nabibwiwe na mushiki wanjye mukuru Peni muri iyi myaka yo hino muri za mirongo ine hanyuma bari abakristo beza navutse mu 1958 mvukira ubundi mvuka mu ntara y'amajyepfo ahantu hitwa Imugongo kwase bahazi hakurya y'Imugongo ya paruwasi y'Abagatulika y'Imugongo ahitwa Isaka ubu hari urusengero rwacu rwa ADPR runini rwiza hanyuma bigeze mu 1959 data arapfa yishwe na malariya icyo gihe ntibavugaga malariya bayitaga ubuganga mama yabaye nk'ukubiswe n'inkuba mbese aratakara rwose kubera iki kubera ko data yari afite urubanza na mukuru we Musoni na Francisco rw'inka ise sogokuru biramuka na nyogokuru rwa mugore bari barahaye mukuru wanjye kubanza batarabaga bagejeje Musoni yajya kurega data hanyuma rero data amaze gupfa inka baraje barazitwara mama yakundaga amata cyane y'urwego rwo hejuru kuko muzi arya ibiryo bikeya cyane rimwe yabona amata ukabona aranezerewe ukabibona hanyuma kwa Musonera bazanye n'abandi bantu batwara inka ziragenda ndanabifite mu ntari umwana ariko ndabifite mu mutwe mbajya kubyibuka kubera ko bahoraga babivuga mama wanjye ubyara yinjiye mu idini yigize pasiteri ntawe ubimuhaye yigira mwarimukazi yigira umudiyakoni yigize yihaye imana pe hanyuma ntabwo bari bazi ijambo ryitwa gukizwa ariko muri iyi myaka yo hino mu myaka za 70 najyaga nitegereza mamumbyara kirenga mu ntara iyo ajya kuba ariko iyo icyo gihe njya kuba narakijijwe naramubwiye ni wowe urakijijwe ahubwo ni uko utabizi yari umubyeyi mwiza yatureze neza ntabwo yari azi gusoma no kwandika ariko yari azi neza imirongo yo muri bibiliya yahoraga tufatwa ukuboko jyewe na mukuru wanjye bashiki bange babiri bari bagendutse ari bakuru murankurike murayuma ari bakuru noneho genda mukuru wanjye akatujyana mu ishuri ry'abana twavayo nimugoroba akadusubiriramo umurongo bahora batubwira ngo kuko Imana yakunze abari mu isi cyane byatumye itanga umwana wayo w'ikinege kugira ngo umwizere wese atarimbuka ahavuge ubuhora agahora bitumbira bukeye mufata mu mutwe yuko ari ibyo ngibyo azi kandi yari azi indirimbo ebyiri gusa wenda n'izindi yari azi izi ariko zizo namwumvanye ni murinzi we menyesha igihe iwacu se ni muhe na Yesu gusa niwe ukwiriye ikuzo naho njyewe ntacyo ndicyo rwose yaraziririmbaga maze gukura maze kujya mu ishuri ry'umuzika na mama umbyara yaje yagarutse mu bitekerezo byanjye
yaraziririmbaga akagwa mu manota neza cyane pepepe hanyuma apirira neza mamubyara imana izamugisha bose yibukaga yuko twari abana bane bacu ntabwo twari dukize ariko data yari yarubatse inzu y'amapuramane y'ibyatsi icyo gihe yari ikijyambere muri yari yarubatse muri za 54 hanyuma rero iwacu mama yari irariraga itagira ngo iwacu rwose ndabyibuka mu myaka ya za 63 iwacu abaturage banyuraga ku ntuze bakumva amamesa arahumura twaryaga intoryi zirimo amamesa n'ibishyimbo n'ubugari n'umutsima w'imyumbati twari dukize hanyuma ubundi kuri noheli njya numva ngo abatuge ntibaryaga inyama byaje vuba kera twaraziryaga kuko kuri noheli yajyaga gushaka inyama ubundi tukarya igitoki kirimo amamesa twine akajya ku isoko ikibayi kugura amamesa n'ibiryo mbese twabyutse mu bukene ariko butakwifuza kujya hanze ntabwo nari kujya kwa musoro twa nsambura ntabwo nari kujya kwa siyeri ntabwo nari kujya kwakira ubonye barabubatse iwacu hari indirimbo nimugoroba hari kuganira mbese ariko na n'ubu ndakibuka ibintu byari byaranyoreje umubyeyi wawe namugizeho ikibazo imyaka myinshi kubera ko yahoraga yivugisha bikanje kandi ubwo nari akana k'akaduka kageze aho hanyuma ariko bamaze gukura ntiyabashije ariko mbwira ko ushobora kwivugisha arayihorera buke arambwira ngo arega umwana wanjye mbasenga imana kugira kuko imana ndashaka ko izandinda ikamfasha ntiyambwira icyo naho badutwaye inka kuko kwa data wacu kwa musonera yashakaga kumucyura kugira ngo amugire umugore wa kabiri mama atipfa ati sinajya kwa musonera rwose atoya njyewe ndi umukirisitu ndabatije ati kandi bariya ni abanyagatulika ntibubahe imana noneho yanga ko bamucyura naho urwango rwavuga agahora rero asenga kugira ngo niho namenye ko yakundaga data cyane bari abantu hanyuma agasenga kugira ngo abe ajye ahora yegamiye imana nta kintu amasengesho yaraze namwumvise mu gitondo asenga uwiteka mani kiranuka ndagushimiye ko waturinze muri iri joro none no muri uyu munsi uturinde kandi ubwo Yesu azaza ndikubabwira amasengesho ye nari narayafashe ubwo Yesu azaza kubita ibyo mu ijuru tuzamusanganire tubisabye Imana mu izina rya Yesu amina akagenda nijoro tugiye kurya twari yari iraniranga nyine rimwe na rimwe tukabaho neza ariko twarabake nta gatadowa twagiraga gatadowa muratuzi ubwo rero igihe hatari ku mwezi twashoboraga kuzana igishirira tukagira inkoko cyangwa nyine ibiryo biri hagati niwe wasengaga asengaga amasengesho yasengaga ni mwese mufate neza dusenge wino mwami weze ifunguro ku bwa Yesu amina ubwo mukuru wanjye akaba yasaza ko nanjye mukantabana ahugiye mu gishirira kugira ngo habone na mukankeye n'ubu twajya kuryama nayo none agasenga yayandi
ariko yarafite umutima wa Kristo. Mutese ubibwirwa niki? Reka mbibabwire rero. Amagambo yose yajyaga avuga n'ukuntu yajyaga abona indege igiye mu kirere akavuga ngo ngaba ari Abanyamerika bagiye ku isabato. Byose nagiye mbibika. Hanyuma twaje ku byaje kumenyekana ko turi abana wo kwa Ndereya Nkuba wapfuye mu kwa kane muri 59. Mugabo ya iwacu dukunda kuba bani. Hanyuma turi abantu baboheye muri mukantu ko kuko iwacu tutanywa inzoga. Umugore wafashe insina akafata insina akazibara ibizizibaye icya cumi akaziha idini. Ibyo bintu iwacu byari twari dufungiye bene aho ngaho, noneho bigatuma nta muntu wadutekerezaho kunywa inzoga. Turi abana bo kwa Kaguye kuzi. Mama kubera kubura icyerekezo no yashatse kucyurira kwa Musonera nyine abereka ko banywa amata we ntayabona. Aragenda ni hano muri 62 ahari na 23 ajya ku isoko ikibayi agure ihene ebyiri ni inyagazi ebyiri ni sekuruve arazingana azahari iwacu. Icyo gihe byarishyizeho birimo biruka aza kwereka kwa Musonera ko ntacyo ngaho ni munezerwe ngiye korora mushiki wanjye mukankeye yarahirinze guhinga ntiyarabishoboye cyane mukantabana yarahirinze twari abana ariko mama guhinga byari byaramunaniye cyokora agapfa kugerageza mbese. Hanyuma rimwe izo hene zaje kororoka ndetse mama arazimenyera ndetse gucyurira kwa Musonera akoresheje ibimenyetso byo korora ihene bimuvamo rwose. Ihene ziroroka ndibuka zari zigezemo kuri zirindwi. Umunsi umwe jyewe na mukuru wanjye twagiye kuziragira isaga ku rukiko rwa Kano. Bari bamaze kubaka urukiko bitaga muri Kano hari nko muri 64 niba nibuka neza na 45. Hanyuma turagira ihene turota tureba. Edisoni arabanza ararota arambwira ati kura ntabwo wageza akamushema ushema nyuma byari iripagano bayitaga Efurayimu noneho iwacu mu rugo bakayita Furahimu. Ariko urabizi Furahimu jyewe umunsi nabaye umugabo nzajya mbwiriza nka pasiteri bamuvunyi Simiyoni kuriya abavuga gutyo nanjye niko nzajya mbwiriza. Ye ati niko nzajya mbwiriza nubwo se uzabishobora. Ati reka mbwirize rero ngabwiriza rero mwese mwihane kubera yuko Yesu agiye kugaruka kandi abantu bateza isabato azabita. Yewe wowe arigisha agiye kubona ngo arigishije koko noneho ni ukubera kuvuga cyane bikagira bikandera nakoba kandi twari abantu. Ariko arangije arambwira ati mbikoze neza nyobe icyo mubwira ndamubwira nti arambwira ati wowe nkaho yambwiye ati nawe rota ndebe arambwira ati wowe uzaba iki nshaka icyo nzaba cyo numva ntacyo mfite. Ariko ibitekerezo bihita biza vuba
Awe ari ko jewe ngenza ajya ndirimba mama ati za ndirimba ndahaguruka vuba cyane ndera ukuru mama twaje gatujya guhimbira gafumberi mama akagenda aririmba amukurikira noneho ariho nige twaririmbaga mu rugo gusa dutaravuye nta bindi ntabwo ukuru mama aririmba agahumiriza Abadiventisti ntibakunda ibi byacu byo kugira gutya nifata neza ndangije mbikoze neza atubikoze neza turarota tugiye kubona tubona buriya uwo munsi sinzibagera mwibagirwa na rimwe ntabwo nari nzi itariki ntabwo nari nibuka ariko hari mu mpeshyi ariko uwo mugoroba yeba mbega iteraniro nabera nanjye mbamu materaniro menshi ariko iteraniro twakoze uwo mugoroba jye na Edison mukuru wanjye twarakurikiranaga twarafashijwe iyo nsubije amaso inyuma ubanza abamarayika b'Uwiteka bara kubera ko mbese twakoze iteraniro Rushema Efraimu Edison Sebwarara ihene zacu zirindwi ibiti biraho byo mu ishyamba mbese tugira ibihe byiza ntarabo hanyuma rero ni iki cyavuye muri izo nzozi twageze aho tugahora tubikora tuniga rwose tukajya kuragira ihene zacu noneho icyavuyemo reka mpite ndasa ku ntego sinavuga byose icyavuyemo wa mwana wavugaga ngo mbanyabyara mwihane mutazarimuka koko byamusohoye bimusohoraho ari jye umubwirije nagiye iwacu nariganye narakije arandeba arabibika bukeye ajya i Butare mu mari oya yagiye ahitwa mu kivomo hari umugabo witwaga Rukiza wari uzanye akadini ka bapentekote babitaga bamungu mwembe bamungu mwembe abadepentekote bacu bazwisaga hano hanyuma noneho Edison ajyayo kugira ngo arebe ko ari byo dini nsengeramo nari naragarutse i Kigali arageze arariyari umwibone cyane noneho afata agatambaro agashwari ahanagura intebe kugira ngo babone yuko uwo muntu aje muri abo bantu batandukanye nabo ariko barabwiriza bararirimba uwo munsi aragenda apfukamira Yesu aravuga ati ntabwo nzava mu gakiza iteka ryose mu minsi mike sinzi ukuntu umupasiteri twari dufite yagiye i Butare agiye kubona abona uwo musore yari yarakurikije mama jyewe nari narakurikije data ariko ubundi twarasaga we yari inzobe igenda igikara noneho abona ukuntu ahimbawe abwiriza yakundaga gutanga ubuhamya yarakirijwe noneho umupasiteri aramubaza ati atari wowe koko ukijijwe cyane neza ati njyewe nabwirijwe na murumuna wanjye yitwa Rushema Efraimu w'i Kigali ati Rushema Efraimu sezizi ati wo ku rusengero rwanjye nijye muyobozi we ni nanjye muvugizi w'amatorero atiye ati sha ati maze kuvugize mwarimu hari umu
baragabanye ubwo hari umushumba w'urembo hari umushumba wa paruwase sengarara babarimana ukeye sibwo wa mushumba wagiye wamugize mwarimu yari umuvugizi asubiyeyo ati sengarararariye basanga yawe bakoze inama siko base bavuze bati twaragusengeye twabonye ukwiriye kuba umukuru w'itorero pasiteri jamayi noneho ubwo ngubwo nyine amanama arabaye ariko yibwiraga ko azaguma iwacu kuri ka gasengero ko mu kivomo rukiza bari baramwirukanye yaranagumye hanyuma ariko abakristo barakomeza barahagarara rero bamaze kumusengera umukuru w'itorero bukeye bamuzana ibitaro ahitwa mu Matyazo akora umurimo w'imana ariko hanyuma yaje kuba umushumba wa paruwase ya Busoro agenda afungura imidugudu afungura imidugudu afungura imidugudu yari afite imidugudu 11 n'abakristo benshi cyane ubu yagiye kuruhuka ari mu gituza cya Yesu kandi agiye gupfa yabyiyumvisemo arabati ndibwira yuko ari umutima yari afite ikibazo cya hypertension ndibwira yuko ari umutima wanjye ugiye guhagarara atari ko mbikije Yesu ubugingo bwanjye zaburi nshya rushema rero rushema naje i Kigali umukecuru wanjye burya bagize abadiva bakunda ibintu by'ubwenge ntabwo nari nzi ko afungutse yahoraga yifuza ko nziga wazi amashuri yari ahari n'ay'abaduka ku mpamvu sinzi niba naratsinze cyangwa naratsinzwe ibizamini bya leta ntabyo nzi ariko icyo nari nzi ni uko nabonaga iwacu nta mwana ujya mu mashuri yisumbuye keretse abajyaga kuba baza mu iseminari nk'umuntu yakwikunze akajya kubwira umukuru w'inama ati uyu mwana ni umunyabwenge muzamuye iwacu kwiga ntajya mbere mama agakunda amashuri yajyaga yumva babiganiza ngo bahari twigitwe ngo hari amashuri y'abadive agahora abiperereza ariko biramunanira kubera ubukene hanyuma nza kuza i Kigali nje kwiga ubukanishi bw'imodoka ariko nanjye nshaka guperereza ngo nzige ngeze i Kigali mba kwa mubyara wanjye witwa kwa mukuru wanjye w'umwami wacu witwaga Mudaraza ukeye Mudaraza turashwana avuga yuko namwibye amafaranga niba ari 200,000 wumvaga bwiza ukuri nababwiye ko ntajya nirarira sinirarira Mudaraza yarambeshe ntayo muri namwe arambeshe aza arashaka kunyirukana hanyuma aranyirukana buri uko mbigenza ariko nyuma y'imibabaro no kunyura mu bintu binyuranye njya kwicururiza caguwa abanyamutare na caguwa nayo ni icyo bapfana hanyuma icyo gihe twari tutaraza i Busoro twahazanwe nuko Edison yahaguze isambu iyo hari mu Giputa twajyaga twumva nk'abantu ngo bagire ubutare mama katubwira ngo abo ngabo bagiye mu rugabo n'abantu bagiye mu bayobozi abo ngabo ntabwo nari nzi ibyo hanyuma rero muri 76 rero reka umuntu w'umukecuru wanyu nakundaga kwigira muri resitora witwa mama Michel abwire ati ariko mba wazaje nakujyana mu nzu y'ibyatu ukajya kureba aho dusenga ntiriye ati mu baperiko hanyuma ninzaza uzazanije ku cyumweru hagize njyayo hari muri 76 mu kwezi ngira ngo kwa cyenda cyangwa kwa munani njyayo mpageze iteraniro riratangira ngiye kubona mbona haje pasiteri wabo umugabo ugeze hariya Kayihura yari ari mu kigero cy'imyaka 43
kukasara 76 noneho haza nundi muremure w'imisatsi myinshi witwa Rubuza de Perima hazana n'akandi gahungu karekare kitwa Yohana Ntiramubanzi karagahungu nyine bari bari hazana n'akandi kakagufiya kagasore ariko ko wakitegereza ukabona karasho kitwa Matiyasi Mpenyimana ngiye kubona mbona hagiye kuri aritari mbona umutima iteraniro riratangira ritangiye Ntiramubanzi oya ubanza ari kayihura wariyoboye none ati mwene data Rubuza de Perima nasenga Imana Rubuza de Perima kubera ko nakundaga kwitegereza narabikiwe kuri mama kumwitegereza senga ngiye kubona ati mwami Yesu Kristo turi imbere y'uburanga bwawe iryo ni ryo jambo bumvise hari ariko naramwitegereje ndamureba ararangiza aricara baha Yohana Ntiramubanzi kwigisha yari umusore yigisha arira biranyobera nitegereza nya ndeba ukuntu bahaye korari kuririmba umukobwa wa Kayura witwa Charlotte yari ari imbere mbona ukuntu ateye indirimbo no mubatakuze nzabora muririmba no mu kiriziya ningera mu isoko byose ndabyitegereza dusohotse nabwiye mama Michel nti iri dini ryanyu njyewe niryo nzaba nahise mbisinyira nahise mbisinyira pe hanyuma ndarikuye ariko nanone nkagira ikibazo cy'uko iryo dini ibintu byose nabakundiraga iyo baririmbaga nabonaga ari byiza natangiye no kugira konekisiyo nyine nkamenyana n'abana b'abasore barimo barijyamo na Fose umugabo wa Emani ngo yaje kuzazakarindwi noneho nkareba ukuntu bakunda bikamfata nkumva biraryoha ariko nangaga iyo basenga nicyo cyanyoberaga noneho basenga n'ibindi naje kubimenya nyine amenya iby'ubuhanuzi menya uko Imana ivuga nyina ariko gusenga ndatanga noneho basenga mwami Yesu turi imbere y'uburanga bwawe mwami Yesu kuri igitangaza uwiteka ubwo kandi ubwo yarabivuga n'uriyabivuga noneho ndashoberwa nayo bari kumurongo bukeye sinzi ukuntu naje kumenya abantu bayoborwaga n'umuzungu wari umugabo ujyanye ari umusore ujyanye witwa Gerard Gashugi bayoborwaga n'umuzungu witwa Peter Giribo biga ibyitwa Etude Biblike n'umuzungu uyu wanditse Bibiliya n'umuzungu rero wari yigishaga yari azanye umuryango wa Bibiliya umuryango w'abasoma Bibiliya mu Rwanda Ligue pour la Lecture noneho yararanjyanye mbona nibyo byiza noneho Etude Biblike tukayigira hariya mu biryogo no kuri EPR kwa gatandatu ariko ku cyumweru ntitwararika kujya ku gasave rwose mu baperekote ndavuga ni beza ariko baba bameze nk'abasazi ntumenya ubanza bafite ahari ikibazo ntaramenya neza noneho nkajya njyayo kandi kubera ko nta byaha wenda runaka nari nzi ariko narebaga ukuntu baremye n'ukuntu babanaho nkabikunda bikava ariko amateraniro yabo nkamenya ko nta gahunda ibaho mbese nari narabashyize mu cyiciro cy'abantu b'akajagari hanyuma sinari nzi ko Imana ishaka kunderera muri mu
mu muryango w'abasomali nzaguhura na korali yitwaga Fraternité nyijyamo ngira amahirwe nsanga umugabo witwa Bakundu Kize Jacques ariwe wari dirisha undi mugabo witwa Rwaje Onesphore ubu ni musenyeri w'Abangilikani ku rwego rwa Provence ari abaririmbyi b'abahamu bakwigisha kuririmba nkahita numva barimo bararirimba uburyo mama aririmba nkumva nibyo biryoshye ibyo mu Pentecôte ni ibintu bari ufite uwitwa Sifora uvuze akagoma n'amashyi n'ibintu ureba ukumva ni nk'ibiryo birimo bishyushye cyane birimo n'urusenda rwinshi hanyuma rero muri 77 Uwiteka yari yaramaze kumundisha abaperekote ku rwego rwo hejuru ku rwego rwo hejuru rimwe umugabo witwa Munyabarame Evariste yaje kwigisha uramuzi yari akiri umusore ajye kwigisha kuko twasengaga tugasage mu gitondo nimugoroba tukaza gusenga amasengesho dushaka kuvuna hariya mimiti kuhamenyereza bari barimo bubaka rwa rusengero rwavuye hanyuma Munyabarame araza aratwigisha twari abantu nka 44 bari benshi icyo gihe utagira ngo atwigisha muri Luka ibice 17 aha ababembe bakijwe na Yesu asobanura ukuntu umutima utarigeze upfukamira Yesu ngo umwiyegurire ibibembe bishobora ibyaha bishobora kuwataka vuba cyane mbese aransoma mu mutima aragije ati ninde ushaka kwiha ndagenzura nsanga sinigeze njya gupfukama kandi bapfukamaga ndeba ariko sinigeze mpfukamira Yesu ngo mubwire mu mutima ni urabizi ye ndakwakiriye mu mutima wanjye ngwino kamwe sha ndagenda ndapfukama ntabwo byari biteye isoni uwo mugabo yavugaga igifaransa we na babwana burume na babwana refi na babwana nde na kayihura yari azi igifaransa nibo bavugaga igifaransa za dongo na za kamungu na za anduka nibo bari bameze abandi twese twari insoresore kuri abantu bagenda inyuma bavuze ngo icyavuze ngo iki hanyuma yera amazi rumbuza ndekwe heremani andambikaho ibiganza na Munyabarame na Kayihura yarahari na Bwana Levi yarahari numva guse mu izina yarambarije ngo witwa nde nitwa Efurayimu Rushema Uwiteka Efurayimu Rushema arihannye ku uyu munsi mu mutima nkajya mvuga nti ndihannye ku uyu munsi pe sha baransengera ngo amasengesho ageze mu ijuru kuma maze gupfukamira Yesu namenye ngo ndakijijwe sinzasubiza mu by'ukuri aho niho nahagurukiye nari narana batizwa njyewe natinze kubatizwa nabatizwa muri 78 nari nakundaga kugira ibihindu cyane hanyuma ko impamvu nabatizwa muri 78 ntangaza kujya guhisha mu gihugu kwa mbere hariya kuntu uza kuba kukinama bandaga ko bazandika mu mazi rwose mvuga ni amazi bamuguriza niyo ni yabikagamo abantu bacu ndeba niyo n'aba bantu bajya kubikamo ngo barambatize nari narayobewe cyo nzakora hagati aho rero umuzungu yubaka urusengero iyo ari ugiye gushyiramo na Yorodani akizemo Yorodani mu makara umunsi wo kubatiza niho nabatijwe yewe rwose hanyuma nakira Yesu mbabwije ukuri gufatika nakiriye Yesu ntamukinisha nari mukene hanyuma Uwiteka amurera ikintu ntajyaga numva ibyo ari byo natangiye gukunda umuziki w'abapentekote
ariko mukundishwa nuko umupasteri twari dufite Kayihura Yakobo kubera kubana n'abamisiyoneri yaririmbaga indirimbo zirimo indirimbo twita indirimbo z'ubwenge imwe noneho nkajya numva ukuntu ari indirimbo z'agakiza n'izo gushimisha Imana birangura hanyuma nkunda umuziki cyane aza kumenya rero yuko ndirimba muri korali Fraternite kandi ari jyewe antreneri wayo jyewe n'uwitwa James Rindiro Rindiro James ubukeye urarambira atari ko ati iyi korali harya urayanga ngo mujye muri za gitari haje muri iyi korali nawe yuko ayizamura ndamubwira ntizaza nuko naje muri Hoziyana sinigeze nandika n'imirongo 78 nige wazanye gucuranga gitari mu bwo wa Pentecote icyakora hari indi korali y'abarundi yabaga iriya zanuza bataha urusengero nabo nabonye bari mu gisha kwa gitari ariko hano Kigali na za handi hose n'ahandi na za Bimba na za Gitarama na za Hehe na za Gisenyi Rushema niba wadukanye gitari ni nanjye wavugije gitari bwa mbere mu rusengero naragiye nigisha abasore bari bafite orchestre yitwa Kimisagara Jazz basenya orchestre yabo baza mu rusengero barihana n'ubu barahari urabazi Polo Karegezi Jubayine Moshi Adolphe Ngorore n'umukobwa wacu Asira Mukamuzi tura n'ubu ngubu bariho barahari babisaziyemo uko twakoreye Imana sinabijyamo kuko mazi ya minota nzi ko nayirengeje nagiye rero ndashaka kubabwira iki Imana ntihemuka Imana ntihemuka reka mbabwira akantu gafate mu mutwe utangira ahawe hatiboneka hatanasobanutse nta n'uzi ibyo ari byo ukazarangira utangira urumurizo ukazarangiza urumutwe aho mugeze simfazi ariko ukuri gufatika ntabwo mbabwira ngo Imana irambwiye ntabyibwiye ntabyibwiye ndi kubabwira inararibonye y'ibyo nitegereje iyo ukorera Yesu ukamukorera n'indahemuka utangira urumurizo ukazarangiza utangira bidasobanutse utangira ari mu rwijiji bikazarangira wagutse utangirira ahantu mu mwijima ukazarangiza mu mucyo witangaza reka njye kwicara kuko mbonye ko ibindi Bosco arabivuga uzi ukuntu utangirira ahantu hatazwi ukazarangiza urangiriza aha bose bakeneye kumva icyo uri bubabwire bakaba bati umushumba karangwa ibyo amusabirize tubyemera duhaguruke dutahe iriya gusa nibyo twemera urebye aho yatangiye ukahashaka ukaba wa mbese ukaba wakubaza ati ngiye ndi nende yandi akamushaka akahagwa Imana ni umukozi w'umuhanga udahemuka muri ukuntu Imana ikuzamura mu bintu bitagaragara mbere y'uko ajya kwicara reka mbahe urugero rwayo muri 95 na gatanu sinibuka
hari umugabo ni umugabo witwa Desmond Tutu ubu ngo bari arashaje ni umusenyeri w'aba w'abangani ba Afrika y'epfo Johannesburg niwe diocese ya Johannesburg leta y'u Rwanda ifatanyije na CPR baramutumiye bamutumiye araza icyo gihe murabizi ko muri 95 hari hano hari ibikomere byinshi kandi igihugu cyari kirimo cyari kitaratangira inzira y'amajyambere ahubwo cyari kicyubakwa kubera ibintu twari tuvuyemo murabizi hanyuma ageze ino bahamagaye korali yacu ijya kuri stade amahoro niho yabwirije icyo gihe nimugoroba kuri icyo cyumweru bamukorera banke bamukorera umusangiro noneho korali huziyana icyo gihe natwe twari dufite ibikomere korali huziyana muri jenoside yakorewe abatutsi muri 1994 hishwe abaririmbyi bacu 17 twari tutafite hanyuma rero ariko icyo gihe twagiye muri mirikorine niho bamwakiriye noneho ngashaka rero uza gutera amuzi ikome kizuzwa izo ziringanize na pasiteri wacu kayiho akayihora yari yayubashye dirija wakorari hoziyana mbese bampaye bushingi barambwira bati ibi ni ibintu by'icyubahiro ntibuvuze bya gitari cyane ibi ni ibintu by'icyubahiro noneho dutangira gahoro ngiye kubona mbona abantu bari kwinjira n'ibintu byiza bya mikoro bya kamera noneho ubwo ni ba minisitiri bari kwinjira ngiye kubona mbona hinjiye minisitiri w'intebe ngiye kubona mbona hinjiye visi perezida perezida dufite ubu ngubu icyo gihe yari visi perezida hanyuma ngiye kubona mbona hinjiye perezida wa repubulika dutangira rero kuririmba neza indirimbo zituje ariko hanyuma tuza gushyiraho indirimbo bategereje umushyitsi mukuru nyine musenyeri Desmond Tutu hanyuma tuza gushyiraho indirimbo tuyizi mu gifaransa turayiririmba ngiye kubona twari nk'aha ngiye kubona mbona abantu mbese ba bantu bagenda imbere hano tugende bene ba bantu bagenda imbere ya perezida wa repubulika ubwo rero bamwe ni abanyamakuru bafite za mikoro abandi ni abantu bambaye ukuntu kwabo abandi barimo n'abazungu benshi cyane ariko njyewe ko mu gihe cyane abantu baracecetse ni abategetsi ni abanyacyubahiro ni abantu ni ba ambasaderi ni abazungu ni ibintu nyine nanjye ubwo ngubwo ndahoga nanjye ni ibintu mbese byari nk'umutingito ubaye ubwo ngubwo
musenyeri araza mu cyubahiro cyinshi hariya perezida wa Repubulika na visi perezida na minisitiri w'intebe n'abaminisitiri bose bahaguruka icyari kumuramutsa aragenda agiye kwicara nta muntu yaramukije agiye kwicara agira gutara bindi arahindukira araza ngira ngo batekereje ko ashobora kuba agiye kwicara protokoli araza ubwo ndi muri aya n'agakote kaje gatukura n'aka kositimu keza gatukura ndi muri aya numva umuntu arambwiye mbona ntabwo ufite rero kujya nta muntu mbona umusenyeri wabuze wicaye kuri sitade amhobereye za kamera zose ziri aho abaririmbyi ariko barahindura bakomeza bararirimba arambwira mu cyongereza ati imana iguha umugisha arambwira ati god bless you and continue again arambwira ati imana iguha umugisha kandi ukomeze uyu muntu hanyuma hashize ukwezi hari umumisiyoneri ubona ababwiye witwaga reyifa nyesirandi araza nari naranabivuyemo ibintu byo gukora muri adeperi nakoze muri adeperi imyaka cumi n'umwe nari narabivuyemo narigiye kwicururiza nibyo numvaga ubundi mu buzima bwanjye uretse uyu muhamagaro ninjiyemo nkaba ntazawukora ubundi nkunda gucuruza nkakunda kora nibyo bintu numva ari byo nabamo nkumva ahantu hanjye hanyuma rimwe rero nzamukara kuri adeperi ngiye kubona mbona reyifu yarahaga rushema kuyamba kuya nagenda arandamutse mutugane wewe mutugane zike mbese arambura mu kinyarwanda wowe yavugaga mu giswahili mbese mu kinyarwanda arambwira ati wowe urinde wo kuramutsa umusenyeri desimoni tutu uramuzi wowe uramuzi ndamubwira ngo unasema nini unagiwe desimoni tutu eveke dore gwize ya mbikani ni na mujyi wa kabisa ati iyo aje iwacu muri suwede umwami na minisitiri w'intebe niba wamwakira wowe ujya gukora muri za musenyeri desimoni ndetse arambwira nyine ukuntu yambonye kuri televiziyo ari iwabo ukuntu nahoberanye nawe nanjye mbwiranye n'abwira ati kawayina ndavuga ati ijana ibyo ni ibisanzwe ibyo ni ibisanzwe uzi icyo nshaka kubabwira arega korera imana neza imana izakwereka ikimenyetso cy'ibyiza wahawe kuririmba umva haranira kubikora neza ubiryoshye kurusha abandi ubiryoshye mu mashyi no mu nzu ubiryoshye uko ushoboye ujye unasubiramo uyu ubwire wize ko ushobora kubikora harya nabigenje aho nashakaga kubabwira urugero rwo nashakaga kubabwira ni muri samweri ibice cumi na bitandatu umurongo wa cumi na gatatu samweri wa mbere ibice cumi na bitandatu umurongo wa cumi na gatatu muhumbe samweri wa mbere ibice cumi na bitandatu umurongo wa cumi na gatatu haravuze ngo samweri ahera ko yenda ihembe ry'amavuta ayamusukiraho imbere y'abakuru be mwumva ko nashaka kubabwira uhereye ubwo umwuka w'uwiteka akajya amuzi aza kuri dawidi cyane urabyumvise umva reka mbabwire ikintu muzakora cyangwa muzagikore yego muzagikore muzagikore tuzagikore muri imwe kandi mu mbere imvura
ndizera ko mwavuze cyane basaba iki hari ibintu ka ntababwiye muri mwe ibisarabuza rwose nambaburira azamure ukuboko kandi njyewe nkunda n'abagabo gutya kuko abagabo barabanguka aho abakobwa baba bagira ngo utabikira idosiye abandi n'ibindi yikurati uri kurambuye ikiganza mbere nige kubasenga reka mbabwire ikintu muzakora muzajya gukora uzajye nibahuke nawe nzamuzima nawe uzajye n'umuzi uze kwa pasiteri kandi reka mubere uzamubwire mushumba sigaragaza iyo ubatizwa mu mwuka wera uri umuririmbyi hari impano karemano impano y'umwuka hari impano karemano uwiteka umwuka wera akuza muri wowe akuza impano y'umuziki ikaza neza umuziki ariko murakina n'umuziki umuziki agahungu kagiye hariya kakajya karirimba uko karirimba kuko karirimba kakagara uko karirimba kakagara Uwiteka niwe mwungeri wanjye nsize kera naho nanyura mu gikombe cy'igicucu cy'urupfu sinzatinya ikintu cyose ubwo karuzura umwuka yakora kunanga gutya ibisimba byitwa ibirura hano ntibihaba ibirura bikaza bikumva byaza kumva bikabona ibiryo bigasanga aragiye intama aho ngaho ari kuririmbira Uwiteka kugira ngo yizihirwe kumbe nta gito intama zikunze umuziki kumbe ntazi ko ibirura bikunze umuziki kumbe ntazi ko intare zitunga umuziki kumbe ntazi ko n'imyaka yo mu murima ikunda umuziki agatangira ntiduzahagarara ku musozi w'Uwiteka nugenda tunganye imbere yawe Yehova uko ikirura cyaje kumva umuziki kikaba cyabonye intama ndarya iriya ntiyongeye kuyifata nawe uko aririmba yajya kubona akabona ikirura gisimbu cy'intama agahita yirukanka akaba arakisha umuziki murawukinisha ntimuzi ibyawe yo ariko umuntu wakinnye umuziki agakina umuziki Uwiteka yarangiza Thank you.
Murashaka Bariri Murashaka gutera imbere ntimugakinisha umuziki nateguye ibyo nari kubabwira sinzi impamvu na ubuhamya bwanzimije dore ngibi byo nabibategura kambyore muzahamagara ibibabwe nimushake umuziki ijuru rikunda nimushake umuziki ijuru ryemera murabyumvise uyu munsi murimo murimo murari dore dufite amoko y'imiziki muzika biza Aye nyiraba karataswe aye ndeje yaramishe aye ngena gahinda kamara cya Uganda iyo mubizanye iwanyu mu barokore yewe Yesuwe ariko Yesuwe tugukuri ingofero ari utumva nibyo aribyo mizika miza dufite icyo twita mizika nibe Fanima kabisa we ya dufite icyo twita musique sentimentale nduwiwe nawe tuwanje dufite icyo twita musique amateur Mizika mate korari amahoro kabisa yandi nimbo ririmba twarayibonye tuyigane kabisa hambanati bagahora bahambanati baguhaga Musique authentique. Niturenga imbibingo tumenye umuzika umwuka wera yakoranye nawo muri ibi binyejana bibiri bishize. Kinyejana cya 1920 n'iki turi modesi. Dufite icyo twita musique émotionnelle. Muzika w'umubyimbiri. Dufite icyo twita musique professionnelle. Umuzika w'urwego rwo hejuru. Mu Bukristo, muri ministeri ya Yesu mu Bukristo, ubundi umuzika twari dukwiriye gukora ni umuzika twita musique ecclesiastique. Uturuka kenshi mu Bagereki. Ariko waje guhura n'umuzika witwa musique classique. Uturutse mu Banyaburayi bw'Amajyepfo, mu Baratini. Hanyuma abakristo bawubyazamo uyu muzika witwa musique ecclesiastique baba ariwo bahuriraho imyaka myinshi n'ubu niwo dukeneye ubwo ntafite umwanya wo kubibasobanura muzabigenze kubibasobanura turangije mbabwira guki uzemere gutangirira hasi humura uzarangira urumurizo humura uzarangira urumurizo murabyumvise imana ibahumurize
Yeah.